ngaya sadeka kujya ku rugamba rwayinaniriye ni mujyariko ubu ngubu ari kujishiriza mu bikorwa byo gutoza igisirikare cya FARDC ku buryo ubu ngubu no mu kiyaga cya Kivu hari abasirikare bari kwigisha abantu ba FARDC. Ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ni kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 18 Ukwakira 2024 ni mu gihe FARDC ikomeje gutabwa ndetse no kuba yatereranwa ku rugamba na bamwe mu bari baraje kuyifasha biri gutangazwa Sami DRC yamaze kuva ku mirongo y'imbere y'urugamba bamwe bagiye gutoza aba FARDC barwanira mu mazi abandi bari gutoza aba infantry barwanira ku butaka biro bikabigaragaza uburyo Sami DRC yamaze gutinya kujya ku rugamba ibiro kandi bikaba byatangiye kwamaganwa na bamwe mu baturage ni mu gihe kandi andi makuru akomeye ari kuvugwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo agaragaza uburyo ki ibintu bigiye kurushaho kuba bibi cyane. Madamu Therese Kwaikwamba Wagner yemeje ko ibiganiro by'u Rwanda bizatwara igihe kinini ibiro bikabishimangira uburyo ki FARDC giye gukomeza kurwana. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Bwana Omar Shukurani imboni yacu iri mu mujyi wa Goma wagiye kutubwira byinshi ku bikomeje kugenda biba, ariko mbere yuko atubwira byinshi reka tubanze tubabwire ibijyanye n'imyitozo gake turaza tukumwumva tubwira n'ibindi bitandukanye bikomeje kugenda bibera muri iki gihugu. Igisirikare cya Sami DRC kiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo cyatangiye gutanga imyitozo ikomeye yo kurwanira mu mazi binyuze muri Sami DRC Mission Training Team MTT Marine Component. Iyi rero ni gahunda igamije guteza imbere ubushobozi bw'ingabo za Congo mu bikorwa by'ubutabazi, gushakisha ndetse no kurokora mu no kuba barokora barohamye mu mazi ndetse no gukora ibikorwa byo kurwanya iterabwoba mu bikorwa bikorerwa mu mazi. Nkuko rero biteganywa n'inshingano za Sami DRC, inshingano zikaba zifite intego zo kurengera abasivili no kugarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo aharangwa n'ibibazo bikomeye by'umutekano muke biterwa n'imitwe yitwaje intwaro. Abasirikare bo ku rwego rw'igisirikare kirwanira mu mazi FARDC Navy bari gukurikirana amasomo atandukanye yatoranyijwe. Aya rero ni amasomo agizwe n'ubumenyi bw'imyitwarire yo kurwanira mu mazi, amageri yo kurwana mu mazi ndetse n'uburyo bwo gutabara mu gihe habayeho ibyago. Muri amwe mu masomo ari gutangwa harimo tekinike yo gucunga ndetse no kurinda inkombe. Abasirikare FARDC bari guhugurwa uburyo bwo gucunga umutekano w'inkombe z'ikiyaga cya Kivu ahakoreshwa ibyuma bigezweho nka radari, indege zifite kamera, hamwe n'ibikoresho byo kumva amakuru mu mazi ibizwi nka sona, hagamijwe gukumira ibikorwa by'abanzi cyane cyane ibitero biva mu kiyaga. Ikindi kwigishwa n'ubushobozi bwo gukoresha ubwato bwa gisirikare. Barahabwa amasomo yo gukoresha ubwato bwihuta mu bikorwa byo gucunga umutekano vedete ndetse no guhashya ndetse no guhagarika imitwe yitwaje intwaro ishobora kuba yakoresha iki kiyaga ndetse n'ibindi byambu mu bikorwa bihungabanya umutekano. By'umwihariko bari kuvuga ko M23 ishobora kuzanyura iminova ikaba yakinjira Goma ikoresheje amazi, akaba ari yo mpamvu kuri ngo FARDC yatangiye gutozwa uburyo ki yazarwanya ibitero mu gihe byabibaye ngombwa. Bari kwigishwa kandi kurwanira mu mazi. FARDC guhabwa amasomo yerekeranye n'uburyo bwo kurwanira mu mazi, harimo rero no gukoresha uburyo bwo gusimbukira mu mazi byitwa ambiguous warfare, aho abasirikare bashobora gutera baturutse mu mazi bakagaba ibitero ku butaka byihuse. Uburyo rero bugezweho cyane mu bikorwa byo kurinda ko M23 yazabasha kwinjira Goma ikoresheje ikiyaga cya Kivu, kuko wabona ko kuri ubu ngubu iyi nayo ishobora kuba yaba inzira yoroshye mu gihe M23 yaba imaze gufata agace ka Minova kose, bikaba rero byashyira ibyago bikomeye kuri FARDC. Abasirikare kandi bari guhabwa ubumenyi mu butabazi mu gihe habaye ibyago mu mazi mu rwego rwo kurengera abasivili no gufasha abasirikare. Bari kwiga uburyo bwo gushakisha no kurokora abarohamye, uburyo rero bashobora kuba babatabara ibiro bakaba bihuza n'impanuka iherutse kuba ya M Verde aho ubwato bwarohamye bwatwara ubuzima bwa benshi. Gusa benshi kuri ngo baragaragaza uburyo ki FARDC irenga ku nshingano, bati abaturage baragira bati abarohamye baracyari hasi mu kiyaga cya Kivu ntimuri kubashakisha, ahubwo mugiye muri ibyo. Sami DRC nayo yanze kujya ku rugamba ahubwo ihugiye muri ibyo bikorwa byo gutanga amasomo y'intica ntikize. Ibi ni ukujijisha abaturage, nitwe dukomeje kubibabariramo, nimwemere mumanike amaboko, mwatsinzwe imirwano mureke kutujijisha, kuko umunsi ku munsi uko intambara irushaho gukomera niko tubigiriramo ibyago.
Ni mugihe rero Samidi arasifite impungenge zaturutse mu bihugu bitandukanye by'abanyamuryango aho rero mu bishyanye n'ibikorwa byo guhugura ingabo zirwanira mu mazi basanze benshi mu basirikare FARDC bafite ubumenyi bw'ibanze mu bishyanye no kurwanira mu mazi ibi rero bikaba bigaragaza uko FARDC ihagaze nabi ni mugihe kandi bitangazwa n'abasirikare FARDC baherutse gutozwa baba infantry ndetse n'abacavalry basanze bafite ikibazo gikomeye cy'ubushobozi mu bijyanye n'amafunzo ya gisirikare bamwe mu basirikare bari gutanga amahugurwa harimo uwitwa Lieutenant Colonel James Hamilton wo mu uyurira akaba yarigiye muri Amerika biravugwa rero ko yanigeze no kuba yakora muri US Navy inzobere mu kurwanira mu mazi n'ibikorwa byo kurinda inkombe akaba afite ubunararibonye bw'imyaka 15 mu bikorwa byo kurwanya iterabwoba rituruka mu mazi hari uwitwa Captain Rona Mdumpo wo uyurira akaba yarigiye mu France afite uburambe mu bikorwa byo gutabara abarohamye no gucunga amazi mu bice birimo amakimbirane cyane cyane mu burengerazuba bwa Afrika harimo uwitwa Lieutenant Commander Emmanuel Yabani uyu akaba ari umunyagana inzobere muri technique yo gukoresha ubwato bwa gisirikare arimo gufasha FARDC kuzamura ubumenyi bwo gukoresha amato akaze arimo na za vedete zishobora kuba zagendera ku muvuduko k'urwo rwego rwo hejuru ubuhanga n'amayire yo kurwanira mu mazi buri kugenda bukenerwa cyane muri intambara FARDC hanganye muri 2023 bitewe nuko bafite impungenge z'uko 2023 ishobora kuzifashisha amazi yinjira igoma bwana Mari shukrani ingayo nguko rero reka twinjira aho biri kubera utubwire nandi makuru arenze kuri angaya twabashije kumenya byifashe gute wiriwe neza yego bwana Mari shukrani hano wari umaze kumpa ama voice note y'ibiri kuganirwaho muri groupe ndumva abanyekongo barakaye baravuga bati Samidi arasi aho kugira ngo idufashe urugamba ikomeje ibikorwa byo kujisha ngo iratanga imyitozo abandi nabo bati muri iki cyaga harimo abaturage barohamye mu buze kubakuramo murate ngo mutangire imyitozo ndagira ngo none utwinjizaho ngaho byifashe gute ngira ngo bwana ariyo kwivumbura no kwigaragambya ku baturage byo biragaragara mu bice bitandukanye sibye no kuvuga ngo nanga baganirira ariko havesigaho wikongera guhendwa ukundi kuko Amir Rio Estate twaje nk'igisubizo kureba wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera by'umwihariko mu murenge wa Mwogo aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda miliyoni 1,500,000 tuguhe ikibanza cyiza ahantu heza watura ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera si ibyo gusa kandi Amir Rio Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera akarusha utasanga andi nuko muri Amir Rio Estate kubakiriya bacu bamikora aringaniye tubafasha kwishyura mu byiciro akarusha Amir Rio Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi erega turi abanyamwuga Amir Rio Estate mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira 0788 84 56 43 cyangwa 073 54 76 566. Hamwe na Amir Rio Estate turaheza mu bindi bice bitandukanye n'ubundi barakomeza cyane cyane kubigaragaza yego kuko nko mu mujyi wa Gomindani nabwo ubwawo hari abaturage rwose bakomeje kugaragaza ko igisirikare cya FARDC kiri kubarangarana ku rwego rwo hejuru yego kugor guko hari abantu na nubu ngubu bazanye amasanduku hano mu mujyi wa Goma bategerereje kuri za moruge zitandukanye zigenda zizanwamo abantu baturuka mu kiyaga cya Kivu bari bararohamye bagiye muri buriya bwato yego ariko bakaba bagiye kumara ibyumweru hafi bigera kuri bibiri bategereje abantu babo barabahetse yego rero bakavuga bati mu by'ukuri nta gisirikare gifatika dufite no mu by'ukuri nta guverinoma dufite ifatika itwitayeho kubera yuko abantu bacu bari gupfira mu bihe bitandukanye mu byago bitandukanye bitewe n'uburangare bukomeye cyane bumeze gute burimo buragenda bubaho bati rero igikomeje kugaragara ni uko kandi nanone habayeho gutereranwa rwego rukomeye cyane kuko mu magingo yanga hari abantu batari baboneka baguye muri bwa bwato bwakoreye impanuka mu kiyaga cya Kivu yego rero ubwo ngubwo barumva
ibi byose bikomeza kugenda bikorwa ibyo muvuma bigaragara wenda ni kiza kuba gisirikare kiri kugenda gifata amasomo ariko nanone biteye ikibazo kubona hari abantu bakomeza n'ubundi kugenda babura ubuzima mu bihe bitandukanye yego ni ikibazo rwose gikomeye cyane gusa wenda ubwo ni ukubihanga amaso umuntu akazareba nimba hari ibintu bizakemuka mu gihe gitoya gisigaye yego kugeza ubu kubireba na wenda no kuba bari kwikanga ko M23 nk'uko wabimbwiye ngo impamvu bari gutozwa cyane nuko bikanga ko ishobora kuzinjira igoma ikoresheje y'amazi kuko ariho hashobora koroha ndetse hashobora kuba harimo n'icyo byo bimeze gute kuri ibi ngibi ese koko M23 birashoboka ko yagera igoma inyuza aho ngaho cyane rwose cyane ni ibintu bishoboka kubera ko ubona ko mu bice cyane bya teritwari ya Masisi yego hagenda hagaragara gukubitwa inshuro bikomeye cyane yego bikomeye cyane by'umwihariko ku basirikare b'u Burundi baba bari muri ibi bice yego bigahita bitanga ndetse n'inzira rwose yo kuba nyine bahita babona inzira zerekeza muri Sud Kivu kandi kwinjira Sud Kivu ni direct gufata ikiyago bwacyo yego ibice bya Minova intare zasarambwe zishe zihafata ari benshi ni direct guhita bahita bakoresha ikiyaga cya Kivu mu gukomeza kurwana intambara nyine yego rero urumva izi mpungenge ntago babura kuzigira kuko intare zasarambwe n'ubundi nta kintu kidasanzwe zibura usibye kuba batangira kwa accessinga ibice binini yego n'ubundi hari ibice bimwe na bimwe bigera ikiyaga cya Kivu barangije kugeraho mu munsi y'imisozi ya za Numbi ariko ntabwo abari batangira kwa accessinga igice kinini cyane cy'ikiyaga cya Kivu kandi rero bakomeje kugenda bacyacessinga ni ibintu byaba byoroshye kugira gute kwinjira neza mu mujyi wa Goma bakoresheje amazi yego naho ibijyanye n'imicungire y'umujyi wa Goma ahandi ho bimeze gute bwano marisha kandi kugeza ubu ngubu tuvugana umuntu avuga ko wenda ubu ngubu umujyi wa Goma yego ugifite kontorore yego ugifite abasirikare benshi bari kuza bakawurinda bakawujyamo ari benshi yego ariko ni wa mujyi nanone urimo ibibazo byinshi cyane cyane ubugizi bwa nabi yego bishobora nanone gukomeza gutuma abaturage batishimira imibereho yaho yego harimo abasirikare wenda bakora amapatrouille atandukanye ku nyubako za leta ku bikorwa remezo bitandukanye yego ariko nanone haracyagaragara ubugizi bwa nabi biri ku rwego rwo hejuru abantu baracyakomeza gupfa ngira ngo nta munsi uri gushira nakubwiye yuko hari abantu bageze gute hari abantu bapfuye hari abantu bagize mu by'ukuri ibyago byo kugirirwa nabi mu bihe bitandukanye bitewe n'undi nuko aba bazalendo bakomeza kuba bari imbere mu mujyi wa Goma yego kandi bagakomeza gukora ibikorwa bibi cyane byo guhohotera abantu yego bwana Umar Shukurani biciye ku butumwa bwanditswe na Laurence Kanyuka kuri uyu wa gatanu umuvugizi w'umutwe M23 ndetse akaba ashinzwe itumanaho mu itangazamakuru muri Alliance Fleuve Congo yamaganye bikomeye ubutegetsi bwa Kinshasa cyane ku bijyanye n'uburyo bw'imicungire y'imvururu zishingiye ku kwigurumburanya kw'abaturage harimo imyigaragambyo n'ibura ry'akazi yagaragajwe ihohoterwa rikorerwa ikiremwa muntu ndetse n'akarengane bikorerwa abanyeshuri Kanyuka yagaragaje ko mu bice biri mu mwaka wa 2023 amashuri n'ibikorwa by'ubukungu bikorwa neza mu mutekano usesuye abanyeshuri biga batekanye kandi ababyeyi bakora imirimo yabo ya buri munsi mu mahoro aho rero yashishikarisha abanyekongo bose kwimuka bava mu bice bigenzurwa na leta bakerekeza mu duce tugenzurwa na Alliance Fleuve Congo aho bashobora kubona no gukora nta bwoba bwihoterwa cyangwa se urugomo
Muri ubutumwa rero yagira akaba yagaragazaga ko ashyigikiye ko abaturage bava mu bice bigenzurwa na leta bakajya muri ene uzigenzurwa na 23. Ese koko bwana Umar Shukrani ibavuga nibyo tumaze amezi arenga 2 dutangiye igihembwe cy'amashuri hari mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko abarimu baracyari mu myigaragambyo ntibari kujya ku kazi. Ese ahagenzurwa n'intare za sarambweho bariga? Bagano Marsh Kurani uranyumva? Turavuga bagira gute? Ahagenzurwa nae 23 w'abanyeshuri kuri ubu bari kwiga. Urebye bwana Rio ibice intare za sarambwe zigenzura mu buryo bwuzuye. Yego. Bari ku mashuri, ibintu byose birakorwa, ubuvuzi buratangwa, ibintu byinshi rwose birakorwa mu buryo ubona yuko ari uburyo bw'ubwisanzure ahubwo ku rwego rwo hejuru. Yego. Bene intare za sarambwe zirimo rwose ubona yuko amashuri ari gukorwa mu buryo bugaragara, amasomo aratangwa rwose mu bihe bitandukanye. Yego. Bivuze ko bise kugeza uwenda mu byukuri nk'umuntu buraho hari abaturage bashobora kugeza ubu kuba bahunga bakava muri NUZ FARDC bakajya muri M23 aho igenzura. Bo ni bakeya, ni bakeya nka kwa kundi nyine usanga wenda hari abaturage baba baragenda kumenyana n'abasirikare ba FARDC. Yego. Bakaba bafite uburyo ki wenda bafite kumvikana. Yego. Ariko ubundi ntabwo ari ubwisanzure kuri buri muturage wese ngabe igihe cyose yashakira yajya muri neoze na za sarambwe, ikindi gihe yashakira ngo ajye mu bice igisirikare cya FARDC genzura. Yego. Serikari ntabagiye bafite nk'imirimo runaka wenda bashinzwe, abo baganga, abo barimu, nabwo kandi ugasanga barerekana ibyangombwa byinshi, yewe rimwe na rimwe akaba yagira n'abantu bashobora no kuba bahohoterwa mu bihe bitandukanye bitewe n'uko ubwo baba banyine baketswe wenda bagakekwa gukorana n'intare za sarambwe, bagakekwa ibindi byinshi bitandukanye, cyangwa ugasanga rimwe na rimwe baranabeshyewe nuko rero bagahita babizira. Yego, Gano Marsh Kurani, reka dukomeze ingingo irebana na diplomasi, tuje ku ngingo irebana n'ibyatangajwe na madamu akaba minisitiri w'ububanyi n'amahanga Therese Kwakwamba Wagner, aho yagize icyo avuga ku bijyanye n'ibiganiro by'u Rwanda agaragaza ko bizatwara igihe kinini. Ubwo turagaruka n'ubundi tubwira n'izindi update ku zindi axes z'urugamba. Mu gihe impaka zikomeje kwiyongera ku byerekeranye n'amasezerano hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yijeje ko nta kibazo kirimo, asaba abantu kwihangana kuko ari inzira izatwara igihe. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Rose Kwakwamba Wagner yashakaga gusobanura ko uko byifashe nyuma yo kubonana n'umukuru w'igihugu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuwa kane ku munsi w'ejo ku itariki ya 17 Ukwakira 2024. Mu buryo butaziguye Minisitiri Kwakwamba yatangaje ko ari raporo gusa igaragaza imigambi myiza impande zombi zagaragaje mu biganiro by'u Rwanda nk'uko inkuru dukesha media congo.net ibivuga. Ati impande zombi zateye intambwe ikomeye mu kumenya ibibazo bya buri wese, ntidushobora kwerekeza ku mahoro yo mu karere niba uruhande rumwe rwaranze kumenya ibibazo byarwo. Zongeye kandi Rose Kwakwamba Wagner yanagarutse no ku ijambo yavugiye mu kanama gashinzwe umutekano k'umuryango w'abibumbye, aho yagize ati biroroshye cyane gutangiza intambara ndetse no mu buryo butitondewe kw'igihugu gifite imigambi mibi, ariko kugira ngo uyirangize ukeneye ibihugu bifite imigambi myiza. Amaherezo ubuyobozi umuyobozi w'Ububanyi n'Amahanga yahamagariye abantu bose kwihangana kuko nk'uko bivuga kwinzira izatwara igihe kinini. Ese koko bwana Umar Shukrani mu byukuri kuba yagaragaje ibingibi, bamwe ndavuga ndabona ku mbuga nkoranyambaga batangiye kugaragaza ko ibi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaba yaremeye byaba ari baringa. Ese hari izindi update zirenze kuri ibingibi? Yego. Haracyarimo icyo nakwita nk'amanyanga ndetse no kugaragaza yuko igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kidashaka yuko ibibazo bikemuka mu buryo bwihuse. Yego.
kuko uracyabona ko nundi ikawunda zose babaga bafite abo bajyaga bakorana bose ku rugamba baracyakorana yego ku buryo rero ubona yuko byanga bikunda hari ibindi bigiye bibyihisha inyuma bigaragara ko ibyemezo banagenda bafata rwose usanga akenshi na kenshi ari ukwikiza amahanga kugira ngo bayave imbere yego ku bijyanye n'imikoranire ya FRDC ndetse n'imitwe yitwaje intwaro kugeza ubu waduhashusho ki bihagaze gute bwana Omar Shukrani ubwo bwana rero biracyakomeje mu bihe bitandukanye igisirikare cya FARDC n'imitwe yitwaje intwaro y'abari barizwa muri Wazalendo yaba ndetse na abacancuro batandukanye aba FDLR n'abandi biracyakomeje kandi ugasanga yuko biri ku rwego rwo hejuru ukabona ko mbese nta munyenge na nkeya igisirikare cya FARDC gifite cyo gukorana n'imitwe yitwaje intwaro yabaringi y'abajenosideri yabaringi ikomeza guhungabanya umutekano w'abaturage muri rusange usanga rwose bagikorana mu buryo bweruye yego kugeza ubu rujya n'urusa rwo ruhagaze gute mu bice bitandukanye s'abaturage mu bice birimo ituze wenda ariko bigenzurwa na FRDC naho bakomeza akazi kabo cyangwa abo bose nyine basa naho bakunje nk'uko hari bimwe mu bice bitandukanye usanga abaturage batagikora ngo abaturage bo mu buryo butandukanye bagerageza kwihambira bakaguma mu mirimo yabo cyane ko ngira ngo urabizi ko muri Afurika yego usanga abajene aribo benshi ku buryo rero usanga gucika intege bya burundu ku buryo wenda n'imirimo yahagarara ntago ari ibintu biba bishoboka kuko nyine ubwo ngubwo bahagaritse imirimo no kubaho byabihagaze rero mu bice gisirikare cya FARDC kigenzura abaturage nyine baba bagikomeje gukora ibikorwa bakabikorera ku bwoba ariko nyine bagakomeza kubikora ko nk'urugero hano mu mujyi wa Goma abajene yaba ari abo mu bwoko burwanywa cyangwa se abari mu babangamiwe n'umutekano muke ukomeza kugenda wiganza cyane cyane abatutsi ndetse n'abanyamurenge abenshi rwose baracyakomeza kugerageza kwihambira mu buryo butandukanye yaba ndetse n'abatari mu mago yabo bari mu nkambi nka za Mugunga za Ndosho mu bice bitandukanye usanga bagerageza nyine kwisanga mu mirimo bitandukanye cyane cyane wenda bakagera no mu mujyi wa Goma bikaba bigoye ariko nyine ubuzima bugakomeza nta kundi biba byagenda hari ibice bimwe na bimwe birimo biranagenda byinjirirwa muremewe z'intare zasarambwa ariko ntibamenye ngo byagenze gute yego biravuga ko rero hari bamwe mu basirikare bashya bari koherezwa ngo banatozwe ku bijyanye n'ubutasi yego bari muri ibi bice mu buryo bwa rwihishwa kandi rero bakaba bari kugira gute bari gufatanya na SADC yego ubwo bavuga ko muri iyi minsi Samidia Sanche kinihugiyemo ubundi kandi ariko nanone bakaba nanone bahugiye mu guproteje ibice byabo kuko buri gitondo bari gushinga imbunda mu bice cyane cyane biteganye n'ibirindiro by'abaho biherereye cyane cyane ibirindiro bikuru bya Mubambiro dukomeje amakuru tukarebera hamwe ibindi biri kuvugwa kugeza ubu Monisco iri gutanga iki kuri ibi ngibi biba dore ko yari yaremeye ko igomba gutanga imfashanyo ku bijyanye n'uburyo ndetse n'ibikoresho ese aba basirikare ba Monisco bo imyitozo batanga barayisoje twaherutse twumva tubwira amakuru ko muri camp Katindo ari gutorezwa bamwe mu ba FRDC update nize kuri ingingo bwa Omar Shukrani bwana rero imyitozo yego nishobora kurangira kuko iri muri bimwe mu bintu izi ngabo zose ziba zaje muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri muri bimwe mu bintu baba barangije gushyira cyangwa se kugaragaza yuko biri mu byo bazakora yego ku buryo rero hari ibice byinshi byose birimo nahangaka Katindo akomeje imyitozo mu bihe bitandukanye yego yaba ari ku ruhande rwa SADC yaba ari ku ruhande rwa MONUSCO yaba ari no ku ruhande rw'aba bacancuro yego ku buryo rero bamwe bararangiza bitewe n'ibyo bari gutozwa cyangwa se n'ibyo basabwe gutozwa yego
noneho abandi nabo bakaza iyo bamwe barangije abandi bahita binjira direct. Ni nayo mpamvu uri kujibona hari kugenda habaho amafasa y'ibintu bitandukanye ariko utaramenye ngo byatangiye ryari. Yego. Mu bice byinshi rwose hakomeje imyitozo irimo abangaba none ngo na Perezida Félix Antoine Tshisekedi ubwo yarabyivugiye yuko afite aba instructeurs. Aba instructors. Yego, reka turebere hamwe n'ibindi bigenda bikorwa. Wambwiye uti hagati aho ariko abaturage bakomeje gutaka uburyo cy'abasirikare bakomeje gufata ya mbere mu kuba babacucura utwabo. Ndagira ngo ibingibi nabwo utubwire uduce bikomeje kugenda bigaragaramo, ndetse ugenda uduha n'ingero z'ibiri kuba kuko wambwiye ati noneho ubujura bukorwa na FRDC bwamaze kugera ku rwego bitigeze bigeraho. Uvuga ngo bwana Rio ibintu bikomeje kuba bibi cyane mu bice byinshi. Yego. Abantu wenda banamenyereye ko tubabwira ibyo bikorwa nk'ibyo ngibyo cyane cyane mu bice bya teritwari ya Nyiragongo, wenda hano hafi y'umujyi wa Goma, mu bice bya teritwari ya Masisi cyane cyane bitewe n'uko ari byo biba binegeranye n'umujyi, wenda haba hari mu foma cyangwa se population ni cyane. Yego. Ariko nakubwira yuko ubugizi bwa nabi, ubujura n'ibindi bikozwe kandi n'abasirikare babikorera abaturage. Yego. Bikomeje gufata intera mu bice byinshi. Yego. Ubanga mu minsi yashize hari harimo harira impunzi za Bweramana. Yego. Ngaho ni muri teritwari ya Masisi, ariko ndakumenyesha ko mu bice bya Kitsumbiro. Yego. Ni muri teritwari ya Rugero. Yego. Mu bice kandi byitwa za Rushoga. Yego. Mu bice byitwa, ndagenda mvuga mu bice bitandukanye muri za teritwari zitandukanye. Yego. Hose ni ahantu twagiye twumva ko igisirikare cya FARDC kiri kugenda gikora amabara, aho kigiye kugaba igitero ku ntare zasambwe, kigasanga ntabwo bishoboka bari guhita birara mu baturage bakabacucura utwabo. Yego. Nakubwira ko muri Nyiragongo nako muri Rugero by'umwihariko ibintu bikomeje kuba bibi cyane bitewe n'uko hari abazarenda benshi ngo bari kwitegura kugaba ibitero ku ntare za Sarambwe, yaba ari iyo za Butembo, yaba ari muri za Rugero Centre, yaba ari hejuru ya za Rimbongo, ndetse n'andi henshi hatandukanye ari kugaragara abasirikare benshi. Ibyo ngibyo rero binatuma bahita agira gute, bahita bisanga n'ubundi bari muri ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi ndetse n'ubusahuzi bwa hato na hato. Yego, kugeza ubu ngubu bwana Marsh Kurani kijyanye n'imyigaragambyo kirakomeye, ibutembeje ubundi habaye imyigaragambyo ikomeye kuri ubu ngubu rero ikinshasa naho bizakomeye. Uranyemerera mpakanya mbanze mbwira abadukurikiye ibiri kuba bijyanye n'imyigaragambyo, ubwo turagaruka no turebera hamwe n'andagezweho ku mirongo y'imbere y'urugamba. Ku munsi w'ejo kuwa kane ku itariki ya 17 ukwakira 2024 i Kinshasa, ibinyamakuru byinshi byagaragaje uburyo ki imyigaragambyo y'abakozi ba leta ikomeje gufata indi ntera, aho abaganga biyunze kubarimo mu gukora imyigaragambyo y'amagana ubuzima bukomeye barimo. Reka turebe ibyagiye byandikwa n'ibinyamakuru bitandukanye. Reka duhere ku kinyamakuru Info 27 cyatangaje inkuru igira iti imyigaragambyo ya rubanda guverinoma yasuminwa iri ku gitutu. Iki kinyamakuru kivuga ko amashuri abanza na ya leta yakomeje guhagarara igihe kuri ubu kigiye kuba amezi asaga 3 nyuma y'itangira ry'amashuri bitewe n'imyigaragambyo y'abarimu, kandi ngo ubabaganga nabo binjiye mu myigaragambyo basaba ko bakongererwa imishahara ndetse bakazamurwa mu ntera ndetse no kunoza ibikoresho byo mu kazi. Kubwa Info 27 bagaragaza ko guverinoma ya Suminwa iri mu girahiro gikomeye, n'imyigaragambyo ikaba ishobora no kuba itarangira vuba. Ikinyamakuru La Reference Plus
Ikinyamakuru La Reference Police kivuga ko abarwayi bakererewe mu bibazo byabo mu mavuriro menshi ya leta i Kinshasa. Umuganga umwe yavuze ko guverinoma ariyo yateye imyigaragambyo kubera ko yananiwe gushyira mu bikorwa ibyo yemeye byo kuzamura imishahara. Ikinyamakuru kivuga ko abarwayi baza mu bitaro ntibakirwe, ahubwo abaganga bavura gusa abari mu buzima bukomeye cyangwa se abari mu buzima busa naho baremze cyane. La Reference yongereho ko ishyirahamwe ry'abaganga ryinangiye ko bazakora imyigaragambyo ikaze niba leta ikomeza kwirengagiza ibyo basaba birimo amasezerano yasinywe mu mwaka wa 2021 yerekana kongererwa imishahara. Ni mu gihe kindi kinyamakuru cyitwa La Fale cyamenyesheje ku wa kabiri w'icyumweru gishize Minisitiri w'Intebe wungirije ushinzwe abakozi ba leta Jean-Pierre Liu yatangaje ibiganiro hagati ya guverinoma n'ishyirahamwe ry'abaganga ahitwa Ibibwa mu karere ka Nseri. Iyi nkuru ivuga ko leta yashatse kuganira kubera imyigaragambyo y'abaganga ishingiye ku bibazo byabo bitarakemurwa. Minisitiri w'ubuzima Samuel Longa Kamba yatangarije komisiyo iziga ku kibazo mu gihe cy'iminsi 5 kugeza ku wa gatandatu itariki ya 19 Ukwakira 2024. Mu itangazo ryatangarijwe mu nama yabibwe Agence Congolaise de Presse SAPE ikaba yaratanze amagambo ya Minisitiri w'Ubuzima agira ati nibyicyubahiro cyinshi gufata ijambo ku bw'umukuru w'igihugu Judith Suminwa ngo dutangire ibiganiro byubaka bijyanye n'ibibazo by'abaganga. Uru rwego rw'ibiganiro rurashimangira ko umukuru w'igihugu yiyemeje gukomeza kubaka ubuvuzi bw'igihugu. Ni mu gihe kindi kinyamakuru Forum de AC nayo banditse inkuru bagira bati Minisitiri w'Ubuzima yasabye abitabiriye ibiganiro kugira ubwitange n'urukundo rw'igihugu, ashishikariza guverinoma ko yemeje ko igomba kuzamura imibereho y'abaganga. Ikiri kinyamakuru kivuga ko ishyirahamwe ry'abakozi rishaka kubona leta ishyira mu bikorwa amasezerano yose yemeye. Kinyamakuru Forum de AC cyongera ko guverinoma yohereje abayobozi bane mu biganiro birimo Minisitiri w'Intebe wungirije ushinzwe abakozi ba leta, Minisitiri w'Ubukungu, Minisitiri w'Ubuzima ndetse na Minisitiri wungirije w'imari. Ni mu kinyamakuru The Post cyo kinayo cyo nticyatinye kugira icyo gitangaza cyo cyavuze ko abaganga n'abandi bakozi bashobora gusaba ibikwiye byose icyarimwe bikaba rero byateza ikibazo gikomeye ku ngengo y'imari y'igihugu ihanganye n'ibirarane by'ubukungu. Iki kinyamakuru kandi gihangayikishijwe n'uko igihugu gishobora guhagarara burundu niba abakozi bose bahagurukira icyarimwe gukora imyigaragambyo. Ngayo gukorera ubwano Mari Shukurani, ibi nibyagiye byandikwa mu binyamakuru bitandukanye by'Ikinshasa bivuga kuri iyi myigaragambyo ikomeje gukorwa nabo mu nzego za leta. Wakomeza tubwira n'andi makuru nyango bwana ariyo na guna wakomeza navuze no kuri icyo cy'imyigaragambyo ikomeye n'ubundi ikomeza kuba mu bice bitandukanye. Yego, kuko byo rwose si abaturage gusa wenda bahangayikishijwe n'ibibazo by'umutekano, kuko nanga mu mujyi wa Goma birimo birakomeza kugaragara. Unakubwira ko akomeje kugenda hagaragara ibyiciro by'abakozi batagishaka kujya mu kazi na rimwe, akomeje kugenda ahagaragara ibyiciro by'abakozi bakiri mu by'ukuri kwilamanta bavuga yuko ibibazo byo kudahembwa ari ibintu bibabangamiye cyane. Ngira ngo mu minsi yashize nakubwiraga uburyo ki abaturage babangamiwe bikomeye cyane no kuba nta makuru bari kumenya y'ibijyanye n'ibirunga byo muri Kivu y'Amajyaruguru. Yego, ibyo byose ni ibintu biri guterwa n'uko hari abakozi benshi rwose banze gusubira mu kazi, cyane cyane abacunga imimerere y'ibi birunga, cyane cyane byo muri teritwari ya Nyiragongo. Yego, ubwo kumva ko mu by'ukuri ari ibintu bihangayikishije ku rwego rwo hejuru abakozi, ibyiciro bitandukanye birimo birigaragambya rwose bivuga yuko bikishimiye na gato mu buryo ki bafashwe na guverinoma yose. Yego, naho ibutembo se kugeza ubu ngubu FARDC yubahirije ibyo bayisabye, dore ko bavugaga ko batabashaka kuguma mu biro, batabashaka kujya kuryama mu hoteli, babashaka ku mirongo y'imbere y'urugamba. Update zari nizeye kugeza ubu ngubu bwa Mari Shukurani. Bana
abo akora ikigera cyagati ya FARDC ndetse n'abaturage mu bihe bitandukanye yego kuko baba bamwe barasaba kugira gusubizwa amahoro n'umutekano yego abandi bagasaba kugira ubuzima bwiza butari intambara nyine babyumva yego harimo n'abasaba kugarurirwa abana babo bagiye bagira gute bagiye babajyanwa mu gisirikare mu buryo butandukanye kandi butemewe yego rero ntabwo ari ibintu igisirikare cya FARDC cyahita kigira gute cyata gisubiza aka kanya yego ni nayo mpamvu rwose na n'ubu ngubu rukigere cy'abaturage barakivovota barakigaragambye bavuga ko igisirikare cya FARDC ari byo kigomba kubanza gutunganya kugira ngo kibe igisirikare cy'igihugu nyacyo yego ese kugeza ubu bivuze ko polisi yo ibituje muri ibyo bice kuko kenshi twumva basaba abasirikare abapolisi babahugiye mu kibwano mari shukurani urumva abapolisi regana ngo babonwa ku rugamba abapolisi buri aba bakunda kugaragara cyane cyane mu bikorwa wenda bijyanye n'ubucuruzi bikorwa bijyanye nene nini mibereho y'abaturage wenda bitafitaho bihuriye n'intambara yego bakongera kugaragara muri ibi bintu bijyanye wenda no mu mihanda yego n'ibindi byemezo bya leta nyine bigiye bitandukanye rwose nuko igisirikare cya FARDC cyo kiba gifatwa n'imyumvire ya mwamba nyine ku mutekano cyangwa ubusugire bw'igihugu yego kubirebana na za bariyeri zari zimaze iminsi zivuze ubuhuha mu mihanda itandukanye mu bice bigenzurwa na koalisiyo ya FARDC kugeza ubu bihagaze gute uhere mu ibambiro uge na za mwabira bice bya za hari abwiremana naho zari zihari tubwire n'ahandi uratubwiye ko ziri guca ibintu kugeza ubu update zari ni izihe bwa na Omar Shukrani kubirebana n'izi bariyeri zato nato nakubwira ko bariyeri ni ikintu gikomeje kuva cyane cyane hano mu mujyi wagoma kwerekeza mu bindi bice bitandukanye yego uri gusanga ibice byinshi cyane rwose byiganjemo amabariyeri afite tageti zitandukanye cyangwa se impamvu zitandukanye unakubwira hari bariyeri ziba zishinzwe guhagarika abaturage bahunga bava muri Goma cyangwa se bava mu bice bitandukanye nyine berekeza wenda mu bice nare zasarambwe zigenzura aho ngaho ahantu hose igisirikare cya FARDC kigiye gifite abasirikare bariyeri kugira ngo abaturage badapfa gutambuka bikavugwa ko nyine barinze umutekano badashaka ko intare zasarambwe cyangwa se abandi bo mu mitwe itafaje intwaro batambuka ariko ugasanga nanone abaturage barabigereramo ibyabo hari izindi bariyeri kandi zifite aho zishingiye n'ibijyanye n'imisoro n'ubucuruzi butemewe niko navuga yego usanga n'ubundi ziri mu bice bitandukanye cyane cyane izinjira hano mu mujyi wa Goma nakubwira nko kuva Goma kuzamuka wenda werekeza Kibati yego ubwo aho uri kwerekeza ku ruhande rwa Nyiragongo hagiye hari amabariyeri rwose atandukanye kandi arenze imwe yego nko kuva Goma kugera za Bizove harimo bariyeri kugera kuzamuka za Moninge harimo bariyeri ubwo urumva ni ikibazo gikomeye yego iyo uje umeze nk'uwerekeza mu bice bya teritwari ya Masisi naho naho navuga ko biba biri uko kuko kuva Goma kugeza za Kishero ahari ahantu hose ni ahantu hari bariyeri n'ubundi ubukiri ngawe ubundi nkawe ukiri mu mujyi wa Goma ariko watangiye kuzamuka mu bindi bice by'icyaro yego iyo zaburiye ngo mugunga hajya harimo amabariyeri iyo mihanda yose igaburira ita kwa za Rusayo kuzamuka nubwo watangiye kugera mu bice intare zasarambwe hamwe na hamwe zigiye zifiteho ariko nyine habagiye harimo amabariyeri yego kuva zaburengo kuzamuka mu bice bya Sakibwo tuba tuvuye za Mubambiro na za Yosa abantu hagiye hari amabariyeri atandukanye
Yego. Ubwo rero urumva bariyeri zo nago ziri kuvaho rwose, nago ziri kuvaho. Nono ije mu bice bya bisa nkaho werekera muri Sud Kivugo biba ari ibindi bindi ibice bya Minova, ubusangari akavuyo gakomeye cyane, ibice bya teritwari ya Karehe ubusangari ibibazo bikomeye cyane, ntabwo biba byoroshye. Yaba arizo zirebana n'abaturage bagenda n'amaguru, yaba ari izirebana n'ibinyabiziga, ubusanga nyine zakajijwe bwana ryo. Yego, hari ibivugwa bwana Omar Shukrani ko n'abana bato badatinya bazarendo kubasoresha, se koko ni ukuri cyaba bahara bikawazarendo? Biterwa bwana ryo, biterwa n'ikintu rwose bakubonyeho, biterwa n'ikintu bakubonyeho, ikintu cyose ufite iyo ubona ari ikintu gishobora kuba cyabara ugomba kugisorera batitaye ngo uri mutoya, batitaye ngo uri mukuru, byose ugomba kubishorera ni direct. Yego, ku ngingo irebana n'igoma, igoma w'umutekano umeze gute? Mu minsi yashize twabonaga impfu za tonato, ndetse tubona na meya w'umujyi wa Goma Kapenda avuga ko agiye gukora ingamba ndetse yateguye na operasiyo ikomeye. Ese kugeza ubu ngubu igoma abaturage bararyama bagasinzira bakabyuka bakajya mu kazi kabo nk'uko bisanzwe, cyangwa n'ubundi gicuba kiracyakomeje gucika nk'uko mu minsi yashize wabitubwiraga? Update zari kuri ingingo ni ihe bwana Omar Shukrani? Umujyi wa Goma rero bwana ariyo, yego, cyane cyane navuga wenda ngo mu bice byabigiye bisa naho byegereye umujyi rwagati, ariko nanone ugasanga wenda umuntu yavuga ko ari mu nkengero z'umujyi. Nanone yego, niho uri gusanga hari ibibazo bikomeye cyane. Yego, uri gusanga hari ibibazo bikomeye cyane kuko usanga site nyinshi zirimo zigenda zigaragaramo ubugizi bwa nabi butandukanye. Yego, bwana Omar Shukrani, reka tugushimire cyane dusore zanga. Murakoze, murakoze cyane bwana Leo.